Umoja TV TV ikorera online ahangaha rero nkuko twabyemeje tugiye guhura n'abahanzi bakora injyana ya reggae na dancehall hano mu Rwanda abahanzi bagiye gutangira babibwira Ingabire rero tugiye kwakira abahanzi babiri bakora injyana ya reggae na dancehall kugira ngo naza guhera iburyo bwanjye atangire yibwira abakurikiye Umoja TV mu buryo bwe bwa gihanzi. Eyo minwo ndibo minye mafula with the sofano girl minwo vacuum this is the much poverty na ficam. Yeah man, this is Ajevan Decapret, Africa, a Rwanda dancehall artist alongside my boy is dad. Yes, ni Jiva the corporate nkuko muyibona ngira ngo niwe umaze kubibwira ndaza kujya ibumoso bwanje nawe andi mugabo nawe bari kumwe ngira ngo nawe yatangira yibwira nkuko mugenzi yabigenjeje. Yeah urwo nkuko nanirwo nkunda baby useka neza nka misiba ati kamodoka ukunda kafiate me really want to know your mama kamisome auntie. Yeah, this is dad. Yeah, nishimye namagura namwe. Thank you. Yes, ndi Izzy daddy na Jevan the corporate. Jevan the corporate ni izina rivuze kuza kungora cyane kuko amazina abadansi wanjye bamwese murayazi ukuntu abameze. Ya ahangaha rero ndaza guhera kuri Izzy daddy injyana ya reggae na dancehall. Kuki Izzy daddy wahisemo gukora injyana ya reggae na dancehall? Ya urakoze cyane Nkoji. Injyana ya reggae na dancehall ni injyana nziza cyane, ni injyana yubaka imitima y'abanyarwanda, ni injyana ibyinitse, ni injyana irimo ibyiza byose wakwifuza. Yoso niyo mpamvu twahisemo gukora iyo njyana kuko ni injyana nziza cyane twishimiye. Yeah, Izzy daddy utingo ni injyana ikora ku mitima y'abantu, ni injyana ibyinitse. Jevan the boy corporate, sorry izina ryawe nakubwira aza kuza kuncanga ngo cyari ariko ndaza kurikora neza the corporate nzajya nsoma ahangaha ngira ngo mwabonye n'ama t-shirt yambaye buri wese mu t-shirt iriho umuntu designer y'izina rye. Jevani nawe injyana ya reggae na dancehall ni injyana wayisanzemo gute? Urakoze cyane. Injyana ya reggae na dancehall mu Rwanda ni injyana benshi batamenyereye cyane hano muri iki gihugu cyacu, ariko akaba ari injyana nziza cyane abantu bose bakunda kumva, ndetse akaba ari n'injyana ifasha urubyiruko mu bijyanye n'ubutumwa buba burimo, kikaba ari n'injyana y'imyidagaduro ijyanye no kubyina ibintu byose muri make. Ni injyana nziza cyane gusa itaramenyekana cyane hano iwacu. Yes, uti ngo ni injyana itaramenyekana hano iwacu, ariko ndizera yuko bw'imbaraga zanyu mugomba kuzayimenyekanisha. So injyana ya reggae na dancehall mubona yakirwa gute mu Rwanda? Izzy daddy, ni ikibazo mwese muri munsubize muri babiri. Injyana ya reggae na dancehall mubona ihagaze gute, mubona yakirwa gute n'abakunzi b'injyana ya reggae na dancehall? Injyana ya dancehall cyangwa se reggae ni injyana mu by'ukuri tumaze kubona abantu benshi bayiyumvamo. Abantu benshi iyo bayumvishe ujya kubona ukabona barabyina barishimye, bitandukanyeho n'izindi njyana. So ni injyana ibyinitse nayibabwiye cyane, ni injyana nziza cyane. So bigaragara yuko ejo cyangwa se ejo bundi izaba imaze gukundwa ahantu hose mu Rwanda hano turi, ndetse navuga ko ari nk'ijana ku ijana kuko irakunzwe. Kandi natwe tugomba gushyiramo imbaraga n'uburyo bwose tukitanga ku buryo tugomba kuyizamura. Urakoze cyane. Ngutingo ni injyana ikunzwe, mwebwe nk'abantu bayikora mubona habura iki kugira ngo nayo ibe ya trending nk'izindi njyana zose tubona hano, by'umwihariko ndavuga nko mu bintu byerekeranye n'ama awards. Ama awards menshi ategurwa ahangaha akunze kugaragaramo injyana nyinshi zitandukanye, ariko ntabwo numva n'injyana ya reggae cyangwa dancehall yateguye mu wowe ubonegeze kuri iyihe level hano mu Rwanda iyo njyana ya reggae na dancehall? Njye uburyo mbibona
injana navuga yuko ubu ngubu ari bwo itangiye ari bwije amaze kumenyekana ahantu hose hano mu Rwanda nibyo ngubu bamaze kuyimenya bamaze kuyikunda so kandi kubikunda nuko natwe tubahereza ikintu cyiza tubaha umuzigo muzima so nuko uvuga ngo niyo mpamvu injana ngiye uko mbibona levi iriho igeze nko kuri 60% so bivuge iyi 2020 turimo injyana igomba kugera ku 100% ndetse niko tubyifuza kandi niko bizagenda kubera iki abakunzi bacu baradushyigikiye cyane so nta kindi navuga usibye kubabwira ngo bakomereze aho badutere inkunga bakomeze batuzamure so injyana yacu igomba kumenyekana ya bakoze cyane kugira aha navuga kugira ngo imenyekane rero bizasaba imbaraga nyinshi Javan di corporate injyana wowe ubona injyana ya Rogue na Dancehall mu Rwanda ihagaze gute nawe ku ruhande rwawe nk'uko mugenzi wawe yari amaze kubisobanura wowe ubona bitewe n'igihe uyimazemo n'igihe umaze ukora iyi njyana ya Dancehall na Rogue ubona ihagaze gute urakoze cyane injyana ya Dancehall na Rogue muri iki gihugu cyacu ni injyana twamaze kubona yuko ikunzwe irakunzwe ariko nk'uko ubizi ikintu cyose mu kugikora bisaba gushyiramo imbaraga kugira ngo ikintu ugikore neza abakunzi bawe cyangwa n'abagukurikira babashe gukunda ibihangano byawe icyo navuga yuko nuko uburyo yatangiye ari injyana ubona abantu batariyumvamo neza ariko uko imyaka igenda ishira ubona ko abanyarwanda bagenda bayikunda ni ukuvuga yuko ntabwo navuga yuko ikiri ku rwego rwo hasi kuko hari abahanzi bamaze kugenda batera imbere bakora injyana ya Dancehall na Reggae ni ukuvuga yuko usibye yuko itaragera ku rwego rushimishije nk'uko ubona izi njyana zindi ariko muri uyu mwaka hari akazi kenshi cyane tugomba gukora cyane kugira ngo injyana nayo izamuke imenyekane kuko twasanze yuko abanyarwanda bayikunda di corporate uramutse ubyutse ugasanga injyana ya Dancehall na Reggae itariho kuvuga ngo yavuye ku rutonde rw'injyana ziri ku rutonde rw'injyana mbese ziri ku isi niyo style yindi wumva wajyamo uramutse mbyutse ngasanga Dancehall na Reggae ntago ntabihari ko bikomeye icyo gihe ntakubeshye umuziki ntawureka kuko niyo njyana niyumvamo niyo njyana ndi mu maraso ubundi n'izindi njyana ni injyana nziza ariko buriya buri muntu agira choice agira uburyo ahitamo icyo yumva kimunogeye muri we yes ndagaruka kuri is daddy wowe injyana ya Reggae na Dancehall ikora nk'akazi cyangwa nawe ikora yuko ari umuziki tu cyashite kwishima wowe injyana ya Reggae na Dancehall ya njyana ya Reggae na Dancehall ni njyana indi mu maraso nyikora kubera indimo buri umuntu ni ikimurimo so nyikora kubera indimo nyikora kugira ngo nshimishe abafana nshimishe abanyarwanda ndetse no ku isi hose so ukuvuga ngo ni njyana nziza cyane buri wese yumva kumva yuko ari njyana akumva kumva ariyo mahitamo so nukuvuga ngo ni njyana iri mu maraso muri twe tugomba kuyikora kuko tumaze no kugira n'abantu bayikurikira benshi cyane ndetse niyo ugiye mu bindi bihugu usanga ariyo njyana ihitinga cyane so turimo turakora cyane mugenzi wanjye yabivuze uyu mwaka dufite akazi kenshi tugomba kuyizamura kandi tukayikora kandi ikaryoha so umuzigo turawufite mwinshi cyane tubabikiye byinshi kandi byiza messages buri kimwe so don't worry we have to rise up this rhythm to the extent so nicyo ngushimira nawe kuba watuzanye kugira ngo tubwire n'abanyarwanda hari benshi bumva n'injyana batazi iyi ni Dancehall iyi ni Reggae ariko twebwe tubikora kugira ngo tumenyekanishe kuko iturimo turasohora message dufite muri twe niyo mpamvu iyo njyana tuyikunda cyane kandi tugomba kuyizamura cyane yes tingu uyu mwaka dufite akazi kenshi nanjye ndaza kubaza umwaka wa 2019
mu mwaka wagenze gute ku ruhande rw'umuziki wanyu? Aha ngaha ndaza kuza kubabaza ikibazo kimwe ngize kubaza nyuma yo kuza kunsubiza icyo ngiki. Ndaza kubabaza ese Corporate Dubois, sorry, Javan na Easy Daddy ni crew ni mukora mbese gute? Urakoze cyane. Wenda sibyo no kuvuga ngo ni crew, birenze no kuba crew, kuko niba twaratangiranye tumaranye igihe kinini, nawe igisubizo uracyumva. Tumaranye igihe kinini dukorana, mbega birenze no kuba crew, turi abavandimwe turakorana neza. Dukunze kubona abahanzi benshi baza bakorana ari abahanzi babiri, batatu, se bane, utyo tukumva igihe gito ngo batandukanye. Ni kimwe mwavuga ku itandukana ry'amagroup cyangwa se amakuru, kumva ngo runaka yakoranaga n'uyu nguyu ejo ntabwo bakiri kumwe, ubona ari iki gitewe kuba abantu batandukana kandi batubwiye ko batwijeje ibintu, by'umwihariko tukaba twabanje kumenya ibintu byabo, tukaba tumaze kubakira, by'umwihariko abahanzi, abakunzi b'umuziki wabo bamaze kubakira deja, noneho nyuma bikarangira ngo batandukanye. Ese mwebwe nka Javan na Easy Boy, Easy Daddy, sorry, ni iki mwizeza abakunzi b'umuziki cyangwa batangiye kubamenya? Ngira ngo amagroup menshi ntabwo ndi buyavugeho cyane, kuko agenda azagasenyuka kandi yagiye yizeza abanyarwanda cyangwa abakunzi babo ibitangaza. So buri muntu agira amahitamo ye, hari umuntu uba ukora ikintu atakirimo neza ariko agira ngo ajijishe, ibyo niko nabyita. Ariko twe nkatwe turi hamwe, tuje kubaha ibyiza, ndetse muzagera aho ngaho mukomeze kubona ibindi byiza cyane. Nta bintu byo gutandukana birimo, kuko iyo tuvuye turahazi, iyo tujya turahazi, n'icyo dushaka turakiza. Ni ugushimisha Abanyarwanda kandi kubaka injyana yacu ya dancehall na reggae. Yes, urugendo rwanyu rwa muzika, navuga umwaka wa 2019 niwo mwaka navuga ati mwagaragayemo cyane, mwakoze, navuga mwashyizemo imbaraga nyinshi cyane kimwe n'abandi ba dancehall cyane, ariko navuga ko Is That Javan Dubois aribwo mwagaragaye cyane, mwagaragaye cyane. Urugendo rw'umuziki wanyu muri 2019 rwaba rwagenze gute? Yarakoze. Navuga yuko umwaka ushize wa 2019 ku ruhande rwacu ni umwaka watubereye mwiza cyane, kuko ni wo mwaka twagerageje kugaragazamo ibikorwa byinshi bitandukanye muri muzika. Ni wo mwaka urebye tugerageje gushyira ibihangano byacu hanze. Navuga ko ari wo mwaka watubereye neza cyane, ariko tukaba dutegereje ko n'uyu mwaka wa 2020 tugomba gushyiramo imbaraga nyinshi, kugira ngo noneho ibihangano byacu birusheho kumenyekana birenze ku byo umwaka ushize. Nicyo navuga. Yes, murakoze. Bibaye group, bibaye crew, ni irihe zina mwahitamo? Na Javan, The Corporate na Easy Daddy, bibaye group cyangwa se crew, ni irihe zina mwumva nkabatiri izina kabisa ngiryo twe twakwitwa, nimba atari ibanga ry'akazi kanyu? Ya yenda uvuze neza, gusa ibaye crew cyangwa se group ibyo ni ibintu nibanga tubahishiye, ndetse muzigomba kubona bitari kure cyane. So ariko ni bizabashimisha cyane. Ya ndumva icyo tutakivugaho cyane kuko turaje batubona. Yes, mugenzi wawe nabonye aryakara menya we ari izina yaba afite, ngira ngo naza kumubaza ikibazo nk'icyo nari nkubajije. Bibaye group cyangwa bibaye crew, ni irihe zina Corporate na Easy Daddy mwahitamo? Ngira ngo urebye mugenzi wanjye ibyo nendaga kuvuga yantanze arabivuga, ariko mbega ntacyo narenzaho ku byo yaravuze. Ariko kugeza kuri ubu ngubu turacyakora umuziki, byinshi muzagenda mubimenya nta kibazo. Yes, uti byinshi muzagenda mubimenya nta kibazo. Easy Daddy, ndaza kubaza ni iki mufitiye abantu no umwaka wa 2019 mwatubwiye ko ari umwaka wabagendekeye neza mu rugendo rwanyu rw'umuziki,
jumwe kugendaza kubabaza mbariza n'abakunzi ba Umoja TV uti ese urugendo rwanyu rw'uno mwaka wa 2020 mwaba mutangiye gute dore ko ari no mwaka wa vision mu rugendo rwanyu mu muziki wanyu wa Regina Dance mu kuyizamura mubona ruhagaze gute mu butangiye gute murabona ari iki bihasabwa iki mbese iki musaba abakunzi banyu ya urakoze cyane gira ngo icyo nakubwira ni kimwe nakubwiye ngo dufite akazi kenshi ariko tugiye gukora ikintu cyiza cyane ndetse dufitiye abanyarwanda n'abafana bacu muri rusange dufite indirimbo ejo zabiri hanze bazayikurikira ku ma YouTube channel yacu cyangwa se batangiye bayumve n'ahandi bahita umani ni ingoma nziza cyane buri wese uzayumva ngira ngo azahita amenya couplet Dubai amenya his dad so ni ikintu cyiza cyane kuko tubafitiye umuzigo ni byiza ni byiza ya bashonje bahishiye muri rusange abanyarwanda n'abafana bacu muri rusange icyo nabasaba ni ugukomeza kudukurikira bakatuba hafi ya kuko ni ikintu cyiza cyane tubategurira bakoze cyane uvuze ku kibazo nendaga kuza kubabazaho cy'indirimbo Woman indirimbo Woman ndaza kubaza Javan the corporate indirimbo Woman igitekerezo cyo kuyandika ya ndabizi mu kwana makuru cyase nka group cyase nk'abavandimwe indirimbo Woman igitekerezo cyo kuyandika cyaturutse n'ubuye butumwa na shishikariza umuntu utarayumva kugira ngo abashe no kuyumva ubuye butumwa bukubiye muri indirimbo Woman koze cyane ngira ngo indirimbo Woman ngira ngo iyo tuvuze ijambo Woman ni ijambo wenda tushyize mu cyongereza gisanzwe ni woman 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 dushatse kuvuga mbega ni umudamu cyangwa se umufasha babizi kugira ngo nawe w'umugabo nuko ugomba kuba ufite urugo kandi kuba ufite urugo ni ukuvuga ugomba kuba ufite umufasha ni ukuvuga rero twebwe hano icyo twavugaga yuko iyo woman muri make ugomba gushaka umufasha mbega uwo wiyumvamo wawe wo wakunze akaba ari we mubana nyine akaba ari umufasha wawe nicyo twashaka kuvuga ntabwo ushobora kuvuga uti urakeje mu gitondo nshatse gushaka umudamu ngiye hariya mbonye umbonye ndamuzanye mushyize mu rugo oya ugomba gushaka umuntu wishimiye akaba ari wishyira mu rugo mukubaka nicyo twashishikarizaga abantu mbega kubaka muri rusange ariko bahisemo neza uburyo bwo gushaka umugore wumva bayishimiye ni ukuvuga ngo indirimbo Woman niyo ndirimbo itangiye umwaka wa 2020 ya Corporate Boy na Japanese Corporate Sorry na Easy Daddy iyo ndirimbo Woman uretse Woman izi ndirimbo zabanjije Woman ugereranyije n'iyingi ni urabona indirimbo Woman abanyarwanda abakunzi ba Regina Dancer abakunzi b'injyana mbese navuga injyana yanyu bayakire gute indirimbo Woman urakoze cyane indirimbo Woman ngira ngo abazabasha kuyumva abazumvire mu njyana nziza ndetse irimo n'ubutumwa cyane cyane ntabwo irimo ururimi rwa Jamaica cyane kuko harimo n'ikinyarwanda mugenzi wanjye Easy Daddy arakiririmba nanjye ndakizi ndakiririmba ariko ubwo nuko tuba twarahisemo kuyikora indirimbo nziza cyane kugira ngo abantu bazayibasha kuyikurikirana bazayumva bazumva indirimbo nziza cyane Yes, Easy Daddy abahanzi ba Reggae na Dancehall bakunze gushinjwa gukora indirimbo ariko ntibazimenyekanishe cyangwa se ntibazijyane ku maradiyo mwebwe ingamba zanyu nize ku ndirimbo ya Reggae ya ngwego kuzamura Reggae mwebwe ni iki mukora kugira ngo imiziki yanyu ibashe kumvikana hanze ese hari ahantu abantu bazisanga platform zanyu runaka ngira ngo mwenda mwaza kuzibwira n'umuziki wanyu kugira ngo bajye babasha gukurikirana ibihangano byanyu uko bukeye n'uko bwije uretse n'iyo Woman hari n'izindi mwakoze mbere ya Woman ya niki ni hehe umuntu ashaka indirimbo zanyu yazikura ya urakoze cyane ngira ngo uvuze ikintu nenda kuza kuvugaho indirimbo zacu
yangira ngo guhera ejo bazaba gutangira kuzumva ku maradio cyangwa se ku ma TV cyangwa yose so no kuvuga ngo turaza no kwamenyekanisha ku ma YouTube channel yacu turayabahereza ntujya gusoza so ni ikintu turimo gutegura abanyarwanda turaza kubatangariza ama platforms yabo bakoreshaho aho muza kuza gukura ibihangano byabo ese ndaza kugira ka Javan corporate ya mwaba uretse aho ngaho kuzisanga na amindirimbo yabuze kuhasanga mwamufite indirimbo zigaragara ku buryo bw'amashusho dore ko abahanzi bakunze gushinjwa kudakora amashusho cyane cyane Regina Dance abadansa nkunda kubona abita ku mashusho ni bake cyane mwembe icyo ngicyo ni iki mu gikorwa kugira ngo abantu bashe kubamenya nimba numvishe audio ika mwumvi ndayikunze inyuze amatwi yanyu ni iki basi mukora abakunzi bayo kugira ngo bashe kunyuzwa n'amaso amatwi ashobora kunyurwa ko amaso atangizwa so ni iki mwamufite amavideo kuri izo platform zanyu ngiye kutubwira mu kanya murakoze cyane ngira ngo icyo navuga ni uko twakubwiye tuti uyu mwaka ni umwaka wo gukora cyane kuvuga yuko uyu mwaka iyi ndirimbo turasa nk'ariyo duhereyeho ni indirimbo ariyo tugiye gushyira hanze dufite n'izindi nyinshi ariko iyi ngiyi niyo duhereyeho niyo ndirimbo tugiye gushyira hanze bwa mbere ariko icyo nzi cyo mu byumweru nka bitatu cyangwa bibiri iraba ari indirimbo iri hanze ndetse ifite n'amashusho meza cyane ngira ngo abazadukurikirana mu minsi iri imbere bazadukurikirana ku ma social networks yacu ushobora mu byumweru nka bibiri cyangwa bitatu ushobora kujya kuri Instagram ya Javan the Caprate indirimbo uzayisangaho ushobora kujya kuri Twitter nayo ni Javan the Caprate na Facebook nuko ndetse izabiriho mu minsi mike cyane kandi izaba iyo indirimbo ifite amashusho meza ku buryo muzahera namwe mukayakunda nagize njye amahirwe yo kureba indirimbo Woman naje kubona ari indirimbo nk'abashije gukorera video lyrics ni video lyrics zari video lyrics kabisa zagaragaraga neza zigaragara neza ni ukuvuga ngo indirimbo yanyu Woman video yayo tuyitegure mu gihe gitoya cyane ngira ngo nawe izi dadi tugana ku musozo wabwira abantu social media zawe ukoresha kugira ngo babashe gusangaho ibikorwa byanyu ya ibikorwa byacu kuri Instagram ni isdaddy barayikurikira cyane Facebook nabyo nuko ya na YouTube channel so aho hose ugiye wasangaho ibihangano byacu ya kandi byakomeza gushimisha ya bakoze cyane ya murakoze aho ngaho ngira ngo mwumvishe ama social media ama platforms bakuraho indirimbo z'abahanzi babiri Javan the Caprate na Easy Daddy ya njye ngaruke kuri Javan the Caprate njya gusoza ntabwo ndi busoze nakubajije kuri Great Empire Great Empire na Javan the Caprate bihagaze gute Great Empire wacyarimo sebagamo makuru wabagamo nkanuza yawe nka groupe ngira ngo nyine atubwira kuri Great Empire ya bihagaze gute cyane urakoze Great Empire ni ukuvuga yuko Great Empire ntago ari groupe ariko gusa ni ahantu tuburira nk'abahanzi tuba tugiye gukora nk'igihangano runaka cy'ubutumwa runaka gushishikariza urubyiruko ibikorwa byiza no guteza igihugu imbere muri rusange ni ukuvuga Great Empire ntabwo ari kuri nk'uko nabivuze gusa ni ihuriro duhuriramo nk'abahanzi tugakora igikorwa cyiza mbese umunyarwanda wese yumva akumva ko ari igikorwa gishishikariza urubyiruko n'abanyarwanda muri rusange mu iterambere ry'igihugu ngira ngo no muri iyi minsi dufite project twashyize hanze yitwa u Rwanda ku isi hose wajya kuri YouTube channel ya The Great Empire wayisangaho indirimbo nziza cyane ukayikurikirana nibyo navuga muri rusange dusoza rero n'ubundi nk'uko twatangiye intore itangira yivuga ikanasoza yivuga ndagira ngo mwongere mubabarire muze kubacisha njye hari indirimbo yanshaka kuza ko muza
badina dibedi sinzi gutyo ibintu nk'ibyo ngabyo tundashaka muze kurangiza gusoza mushiraho abakunzi banya kantu gato cyane kuri iyo ndirimbo maze ubundi twikomereze mu mirimo yacu ya buri munsi isanzwe. Yeah. Galway say I'm alright. Badigu kakna ya right. If you just say mona risava, baby, move right now, kora ho. Fana radi waya fista, I nobody money touch upon a girl. Yes, njirango wa abdumisha ni dancer, umusi ni dancer kuri Umoja TV, dekana chene ono na Jerivan di corporate na we awakubite kuri ndirimbo yabo bise Bad in the Bed. Ni ndirimbo bakoze mu mwaka wa 2019 ariko bakaba batayishyira hanze kuko ni ndirimbo izasohokana n'amashusho yayo, amashusho yayo arimo atunganywa mu ngubu deja amaze kunganywa k'amashusho yabo arimo arakorwa ariko situzi ngo izasohoka ryari, iyo ni ibanga ryabo, niba bishaka baza kubakora ngo ndizi sinzi n'akazi kabo. Reka twakire di corporate nawe akubite kuri iyo ndirimbo akanga. Yaman, ndirimbo yitwa Bad in the Bed avuga ati Body na di be, got me yaks when you body na di be. Libya be, body na di be. Tatna rap when you body na di be. Girl, body na di be, got me yaks when you body na di be. Libya be, body na di be. Tatna rap when you body na di be. Girl. Yes, murakoze cyane. Iyi ni Umoja TV nkuko natangiye mbikubwira. Ngira ngo noneho dusoza. Dusoza ndahera iruhande rwanjye, ndahera iburyo nk'uko natangiye nemere iburyo, ndaza kukubaza Jayvan di Corporate, ni iki musaba abakunzi b'umuziki nyarwanda? Ya ngira ngo ikintu dusaba abakunzi b'umuziki nyarwanda nta kindi ni ukudushyigikira, badutera ingabo mu bitugu, kuko urabizi nta mugabo wigira muri make. Ukuvuga iyo abaye ukoze ikintu kigakundwa n'abantu bakagutera ingabo mu bitugu, mbega nawe ukora wishimye, mbese ushobora no kubategurira ibintu byiza. Icyo twabasaba rero ni uko batuba inyuma bakadushyigikira, natwe tuzabagezaho ibihangano byiza kandi banogeye. Murakoze. Yes, izi dadi, nangira ngo icyo wasaba abakunzi b'umuziki wanyu by'umwihariko abakunzi b'injyana ya reggae na dance? Ya ngira ngo ngiye kanangire mbashimira cyangwa nsoze mbashimira. Ni abantu uyu minsi barimo kutwereka urukundo. Abantu barimo kutwereka urukundo aho tujya hose, ni abantu barimo kudukurikira, abantu baturi inyuma batwereka yuko batwishimiye mu by'ukuri. Ya bivuga iki rero? Ngiye ndabasaba kugira ngo bo guhagararira aho ahubwo biyongeremo imbaraga, bakomeze badushyigikire kugira ngo umuziki w'u Rwanda awumenyekane cyane. Ya ibyo ngibyo Imana ibahumisha cyane. Peace and love. I love you too much, so much. Yeah, this is that. Bombo clap, feel at them, all right. Yeah, man, murakoze cyane corporate na Easy Daddy kuba mwabashije kuza kuduha ikiganiro hano kuri Umoja TV. Abasore bagaragaye kabisa mu myambaro, n'uwo wese natugeze mbivuga ni imyambaro ubona nziza. Cameraman wacu aza kudufasha akurure ni imyambaro iriho izina ryawe, imyambaro akenshi tu amagurupe cyangwa se amakuru menshi bidakunze kugaragaraho. Abasore ngewe banunguye kubona bahingutse, nabonaga ngewe ari imanga. So ngira ngo ndagushimiye wowe wakomeje gukurikirana iyi Umoja TV. Ni nge Uncle G the Paper, mwari muri kumwe n'abasore babiri bakora injyana ya reggae na dancer. Komeza ushyigikire injyana ya reggae na dancer by'umwihariko n'umuziki.